Umva rero papa sava ko njewe ndimba timwangize ngo ndirwa ngo ngira amagambo ngo singire ngo ndakabye ngo ndakabirise ubwo ntabwo yaracyo bakoze agikora ndese agikora nde njewe papa sava surumva yakinkora njewe osabaza ubwenge bwanje bukubyibwe 150,200,300 njewe none papa sava rero iki nicyo tujya dupfa ariko se dupfa ko wiyemera ukiyemera kugeza atabigukora njewe nahise ari kubinkora ate kandi njye baraje bakandeba bati turabizi yuko uzi ubwenge ni yego bati turagira ngo duhanire umuntu nimumbwire uko bimeze ati n'umugabo tujya tujyana mu kabari twagerayo atagatumiza inkoko agatumiza amafi agatumiza ibitoki agatumiza ibiraha agatumiza amafiriti agatumiza inzoga izihenze n'izidahenze ngo bakarya bamara kurya igihe cyo kwishyura akisinziriza bakishyura bamara kwishyura atetse ati kari kanyibye bagahaguruka bagataha barambwira bati none uzaza umudukosorere nanjye mpita mbabwira nti uwo nguwo ntako kabazo toto nti ndamufite ntya ndamufite sibwo tugiye hanyuma mubigenza mute mugore turicaye ku meza turagiye turicaye tukimara kwicara umugabo nyine kwa kundi bamuvuze ati muzane amafabiri muzane inkoko ebyiri muzane ibitoki bitandatu muzane ibirayi bitandatu salade ku ruhande indimu ku ruhande urusenda kwarwo n'amafiriti nayashyiramo nanjye ubwo ntangira kuvuga ni akazi ubu ngubu yanjye ndayafite n'ubu ndayafite urumva nanjye mba ndamubajije ariko se wa mugabo we uratumiza ibyo bintu byose hari n'inyotsi atari ukuvuga ngo hari ibitotsi hari ibitetse birimo abantu barabirya bate niba ari inkoko watumije niba ari eshatu cyangwa enye cyangwa zaba ari ifu ugatumiza nk'uko noneho wenda ibyo kurisha nk'ibyo birayi akaba ari ibyo uvanga wenda bitewe n'uko hari abatarya bimwe si uko abarandebye ati dore aka ngaka atangiye kugusuzugura ati wenda abona uri n'akanyacyaro nanjye ku mutima ntikihoreye karakuzutaguza nk'ivubi karakuriza nk'akanyarira jisho urumva ati wowe njye natumije utarya inkoko arya ifi utarya ifi arya inkoko utarya igitoki arya ikirayi utarya ikirayi arye ifiriti ati cyangwa ubishoboye avange byose njyewe ibintu biriho atumiza n'icyo kunywa inzoga zitandukanye ariko mbere y'uko atumiza icyo kunywa atarya wa kagabo ngo witwa nde yashondetse cyane ntibanyita papa sava ati we nakubonye nta kintu uriho aturanywera kuri fagitire yanjye urebe ko nagutunga nkaguhaza ati njye nuko biri bugende ni sawa nta kibazo uriho urabyumva ndakumva ndabikurikira ndemba ati bazana ikaze y'icyuma bayigutereke imbere uhorobye umudigi wuzure n'ushaka ushwanyuke njyewe ndishyura nanjye ni sawa erega barabizanye yashakaga no kukwica erega barayizanye ikaziye ariko ubwo nanjye kunywa nanjye ku mutima nti sawa ubwo ndagufite ndagucakira gikomeza rero uza kubigenza bazanye icyo kunywa turanyweye ikaze yarega bayintereka imbere ariko ndavuga ni kataza kunsabagiza nkajya nywa nyine nshunga ntabwo narengeje amacupa nyine ubwo ndabizi bwa bwenge bwawe mu kanya rero zanyotse ziraje ugira ngo azitumiza yoroshye yewe we yaziriye nk'urimo kuko kuvuruganya ujyubona iyo bavuruganya inka bakama bavuruganya ibitoki aha ibirayi aha inkoko aha ifaha aravuruganya iminwa yose ihinduka imyeru arabirya koko wagira ngo yari ashinzwe ikiraka cyo gutemagurira mu nda nuko turariye inyotse turariye bazanye icyo kunywa turanyweye igihe kiragira bati bamuzane agashingura cumi barakazanye yasomyeho nka kabiri hanyuma rikomeza komeza komeza undi namaze gusoma amaherezo rero niyo nshaka umuntu abandiye urwara ati do ndebye nsanga yarambije yasinziriye mu ntebe yasinziriye kera kare ubwo ni ya mitwe umuntu rero ati
nanjye ubwo mba ndivugije ni nose ko bose asinziriyera bati have ceceka batutamukangura ati dutamukangura tamukangura cyangwa ni kwa kundi umuntu abananiwe wenda agatotsi kakamutwara kakamwiba batari ko have utamukangura nuko ariko ubwo nyine nawe urabyumva nanjye rero mba ndavuze ariko rero mwabantu umwe nubwo no kugira vuba nyine bakazana fakture tukajya kumuryamisha mu rugo ariko buryo iyo umuntu yijuse sinabyiza yuko aryamane inkweto zifunze none narase none se ubundi se koko nibyo ibikize ibyo nyine byo kutaryamane inkweto ariko ndimbati nukabigishwe nibyo se nge ndabizi Yarama yari nyina yo kugira ngo nzimukuremo. Zikubona nimbi mfashe nkaho ari ukuri. Nuko arasamba nazipfunduye. Inkweto nzimukuyemo. Ndangije nzihonda hasi gutya. Urya. Agira ngo niho nziteretse. Ndangize ndijugunya nk'epfriya. Iyo. Epfriya. Musigamba ibirenge bise. Mbwira rero ariko uzana fagitire ari hehe. Yumvisha fagitire noneho. Umva. Yumvisha fagitire. Ahita agira atya. Arasaba. Neza neza aragona noneho. Ubwo umuserivera abazanye fagitire. Ayigejejeho. Ni nangati ni 38. Ngira gutya mwinjirisire. Ceceka ceceka. Isira ariko nta kuvuga. Mpita nkuramo amafaranga. Ndabara ndabara mukubita kibiri iki nuko ibiratunganya ati ubwo amubwiraga ko ariwe boss ariwe boss tire tuyirambikaho turangije ntibwo niba bitunganye rero ni harukifite akanwa se urumva bose twari kwisire bati huye twagiye turahaguruka turagenda turenge nka metere 10 ngo mbati te abarakangutse ngo nguki abarakangutse abarakangutse akangutse asanga umuserivera muri hehe hejuru yashinza amuhagazeho ati ki wowe umuserivera ati bambwiye ngo niwe wishyura ati kandi nibyo nubundi niwe wagiye untuma ibintu byose ayiwe ati barase ntago bakwishyuye ati banyishyura sari n'umwe wigeza ntuma ikintu ati ayo numva gaba siwe watangaga komande ati ntayo bampaye bambwiye ko ari wowe wishyura abaraduhamagaye ati yemwe ko mutishyuye yemwe ko mutishyuye mba ndamubwiye nti nimukambare neza ngo nimurangiza ngo mugire mu kabari mushake kwigera ingegera ngo nimwe muze ubwenge nibi bintu aba bantu bibakoze inshuro izi iyo yari inshuro ya kane ubwo rero wahuye n'ukurusha ubwenge ko witaga gaturage urumva ni karakuriza karakuruta waduriwe neshura bino bibakoze kane kose neshura agiye kugira ngo yiruke adukurikira asanga yambaye ibirenge inkweto arazitayeho koko yiruka ajya gushaka inkweto natwe dufumya niba yarishyuye niba yarasize inkozo nkweto dore ko zari zigezweho urumva ntako mbese cyangwa se bamu atishije ibirahanye ariko naramukosoye koko aka niba kigire gutya kindimba sasaba tunga mazuru okwa DVD yumve ndimba muronoro karango uri kurwumva kwa karanze Pasava, umva ko yigize umunyabwenge rero. Aho nubivumbura ngaho. Fatiri baba umpurize n'uwo muhumuro uri kwa tegege. Bihuza umbwire. Akuzi ko aba baginga batetse inkoko koko. Aba nibo bariye no heri naho twebwe tuburiye. Iyo si inkoko. Uzi ko yitamirije neza ikuri akagari kose. Ni inkoko sha. Umva rero nkubwire papa sava. Ntabwo ayindyana. Ntabwo ayikuryana. Oya ntabwo ayindyana. Guteze ka. Papa ngiye kugenda nicare yo nsasi bibero ubundi ndambyeyo. Reka dagaruka hano. Reka wabaye utendimba. None se ni yawe uyifite uruhare. Oya. Sha umuginga. Uzi ko yagomba ko yaratwishyuye inzejo. Inzejo. None arikoza karanze inkoko arayikaranze arayifiritije umva umwuka ukuntu wakwiriye akagari kose. Nana ngo mwihorere
naze kuba yagombaga kukwishyura inzejo nibyo byatuma ugenda ukajyaho ukajya kwicara iyo ukarambya ngo musangire inkoko none njyewe njye kurya ibijumba kuri Noheli wakaranze ngo iki ndimbugira ubwenge ubu se wagenda ugahagarara hejuru y'umuntu ngo nuko ari gukaranga inkoko mu munsi urashize atakwishyuye inzu uba gukubise umwuka akakumena agahanga kuri Noheli wabuzize iki ko mwabaye mute ubundi se ntabwo wambwiye ko atari wowe yishyura inzu ntiwambwiye ngo iby'iyi nzu bireba ntuza Marigarita wowe birakureba ngo iki wowe birakureba se iby'iyi nzu se iby'iyi nzu Marigarita se abana nande Marigarita ntabwo tubana se ntabwo dufatanyije umutungo ngo iki none se ubu baramutse baramwishyuye ejo ukajya guhagarara hejuru y'umuntu kandi amafaranga barayatanze ugatahana uruguma ugatahana n'icyo kimwaro agiye mugira ubwenge ibyo umbwiye ni ndimba uje wirinda gukora iki oya reka mubaze akugura mubaza kugira ngo ukunde ujya kurya inkoko ariko narumewe aro Marigari digi yarakwishyuye eh Yee. Sawa nibyo nakubazaka. Atikize. Papa Sava arambwiye ngo digi ntawe uhari ngo yagiye gutabara iwabo mu cyaro. Ngahota. Sibyo nakubwiraga. Yagiye gutabara iwabo mu cyaro. Nawe huru turi no mu rugo ugeze ukamye ikimasa ubwo sari kuba wirushyirije iki ako se ubundi mubaze ndimba kuba umuntu agukodesha ko mama aragiranye kontara yakunaniye ko hari iminsi igenwa iyo minsi ikagenwa ivuga iti umuntu nakunaniza iyi bayita preyava azavemo ubu wagenda ukamuhagarara hejuru ubwo yaba hari ukavuga uti akaranze inkoko turayisangira ubundi se aya mababa ngiye ko naragumye kuyacunga kubona amanuka akomeza iryiri ajya kwa bakarimunda urabona ajya kwa digi ubundi se ubimumura ko ari umwuka wamenya ngo umwuka urava yo urajya hehe uko ariko numvaga ariho uri guturuka uko byagenda kose re guhagaze hejuru y'umuntu noneho urinjiye duruduruduru mu gipangu urenze umuryango uhagaze hejuru y'umuntu hejuru y'inkono uturakaranga icyo ati nkoko ati urayima cyangwa tuyisangire ntabwo uranyishyura ariko akaba ari nka mama Sava wanjye ukamutunguka hejuru mu gikoni niyo nta kintu waba umubaza akabona umuntu w'umugabo ushingaraje mu gikoni hejuru ye utahabonera urwimbwa aboneye ku mugezi ndemba wangaye cyo reka guhubuka se ubundi wagiye uba umusirimu